hanyuma tuze kugaruka kuri Kivu itiri. Damien? Papa Damien, wameza 2 minutes. Go ahead, please. Damien, umwanya nuwanyu, hanyuma Kivu itiri, urabona gukurikira. Bumbi kanye ziravumera Kivu itiri niwagiye kuvuga. Reka nanje nongereho akantu umujama yaragiye kuvuga amvugiye ibintu nangiye kuvuga si hano hari abarundi sinzi ko ari abantu bari hano bazi ubutihinda kamara magambo sinzi ko hoba ashobora kuba hazi yo nishura hariya munza hawe muyinga ego urabona hajya ahantu biri bizare enabitade bubanza gutreta enabita wabutihinda ngo kariba amaminere ari mu murima wiwe nibyo uyu mutipe ayejeje kuvuga urumva enabita de bubanza cyangwa de bururi agatreta umuntu wahariya mu butihinda ngo karasahura ubutungo bwa sekuru urumva kuko izo nzahabu bavuga ntabwo umuyaya agufitiriyeho monopole kundusha njewe kwitongo ryacu kwitongo rya sokuruza donc c'est la terre de mes ancêtres ako kumva quelque au muri Afrique du Sud quelque de Zambie asohoye maraporo ari muri Belgique Europe asohoye maraporo mu mabiro ari climatisé ngo 23 ngo kiriba amaminere ayo maminere yayiba nayandi hari sekuru uri wapfiriye hariya ito hari nani yiwe cimetière yiwe c'est ça que nous trouvons bizarre nibyo nashaka kuvuga ndibaza abarundi barabitahura de plus kuko bazi aho kamara magambo urumva rero iyo bavuga ngo abantu nkabariba amaminere hamwe ukumva ngo ni muyaya de l'ouest je ko ndiba ngo amaminere yo kwitongo ry'abasokuru na sokuruza wanje akaza kuntreta ngo je suis voleur wa maminere ubwo niwe wa voleur aya maminere ntaba ku musozi ntaba mu kirere plutôt aba ku butaka aba mu mirima yacu niho aba ahubwo pourquoi il ne dénonce pas les de leur bamaze 30 ba exploite aya maminere les maimai bamaze imyaka n'imyaka ba exploite aya maminere Ava M23 abandi eske abandi nuwe uburenganzira bafite ku exploiter ayo maminere ku matongo yacu urumva c'est ça urumva rero iyo abantu bumvise ngo muyaya akakize ngo M23 uje gutwara amaminere ya sekuru wa muyaya ya sekuru wa Rutundura cyangwa ya sekuru wa Kisegeti urumva c'est ça que nous trouvons bizarre iyo abantu bavuga amaminere ukagira ngo ari ku matongo y'abasekuru cyangwa abasekuruza donc ayo maminera ku matongo y'aba de nos ancêtres urumva niho ari ku Nobel montagne y'abasokuruza bacu urumva iyo abantu bavuga amaminere umuntu hamwe yumva ishavu kuko biba biri bizarre umuyaya akakubwira ngo amaminere ngo kumuriba amaminere ngo M23 karagwane ngo amaminere aho amaminere ari ku masambu yacu amaminere ku masambu y'abasokuru ari ku masambu ya nokuze abatantine bacu urumva nicyo nashaka kuvuga yamvugiye amajambo yose amesi bo ngira ngo nanjye ngomba kukurikiraho ntabwo na n'intervention ntoya nshaka kunganira Teddy ibyo yari avuze ku byerekeye itangazamakuru mpuzamahanga mushaka kwibaza impamvu za Al Jazeera za TV5 Monde za France 24 zitarakanajya mu bice bya M23 ngo nibura nijye babeshyera babyirebera mu maso ngo banaganire n'abayobozi baho barebe n'abandi baturage bahariye naho ngo bigaragara ko isi imbere korumpi muyaya na Kisekedi ni kirarika yamaze gukorompa bera abazungu bose ariko ndibaza bizatwara igihe kingana iki kuko ikigaragara ko intambara ni ndende bizatwara igihe kingana iki manda y'imyaka itanu igiye kumurangirana atanashyiraho guverinoma ese uzakurikiraho
bo nuko nubise ngo afite gahora guhindura gushinga ibyo nibaze mureba ariko i game azayikwacha kugize kingana iki uyu munsi nubise bagira deba yo kusohora miliyoni 500 z'amadolari kugira ngo kuri izi dollar muri Afrika y'epfo bo nizaguzwe mbere nta gutuzi ko nubyagenze nibyo rero nibyo nashaka kuvuga ko iyi ntambara irimo ubusahuzi kuruta realite y'ukibuga muri makiru kongo murakoze ya murakoze sana ziravumwe none zampungenge twari dufite tugitangura ko nyundo atubwiye ibintu byiza ariko yibagiye kutubwira kuri bagiye ba jeune bagiye ubunye muri ntuzeya kuko bigiye ibintu byari bishimishije twabonye bazamuka mu makamyo ahubwo yara kugiye kubitubwira ahubwo bagakomeza naho bakontrolinga hose abana baba jeune bakagenda kabisa bakaja gukorera iwabo bize nabonye nayo nari ibintu byiza bakwiye kumobiliza sana aba jeune wo kugenda gufata bajya bicanye baba mayimayi ndibaza ko aho bigeze uriya ni intangiro kandi ni urugero rwiza birashoboka ko abagiye kuboneka n'ahandi henshi bazajya bagera abazabyitabira ni benshi cyane ko ari ubushake niba wibuka neza uriya mugabo general yahamagaye byibura abantu cumi ati nibura abasore cumi bumva bafite ubushake nibatambuke imbere ariko wabonye uburyo kibabyiganye batambuka imbere kugera naho imodoka zageza aho zisimbura abantu bakirimo baza biruka burira hari iyo wabonye ngira ngo barinze guhagarika abantu bari kuyirukaho bayurira igenda byumvikana neza ko hari icyo babonye kibakurura gitandukanye n'iminsi bari bamaze bari kumwe n'abariya bicanye rero twizeye neza ko iriya rekirutoma y'ubushake y'urukundo yo gushaka amahoro izakomeza kandi ikaba ari benshi nubwo Kinshasa ngira ngo yanditse ivuga ngo bararega Corneille Nanga n'ihuriro rye ngo ko bari gufata ngo ko bari gukora rekiritema ngo y'abantu benshi niba bakeneye ngo bakore rekiritema y'umuntu umwe sinzi ngo barakora rekiritema y'abantu benshi niba yiyibagije ko uwe yahagaze mu gihugu cye cyose agahamagaza abantu ko bangana bose n'abamwitabiriye ariko uyu munsi bariya bake batagera na 500 mu gihe twifuza n'ibihumbi byinshi yavugije induru ngo rekiritema buriya nibaza ko ari ubwoba bwabaye ko abona ko umusaruro ugiye kuba mwinshi w'ibyo bari kubona byiza yaragarutse wenda nyundo hari icyo yabivugaho reka nze nkubwire navuga ngo mwebwe mwabibonye hari kuri social media ariko hari ikintu mutazi mutabonyemo ariko bamwe barakizi bakeye ni ukuvuga ngo hari umajoro bahamagaye umwe watangaga avuga ati uyu nguyu niwe uri hano muzajya muhamba mwaka inimero mugize ikibazo sinzi niba mwarakabonye ako kantu uriya majoro avuka hariya ni mubyara wa Innocent Gahizi generale uri mu ngabo za Congo icyo ni kimwe umuvugizi wa Eventura wa Kaniziyo avuka ibihambwe niho avuka niho iwabo baramuzi babana mwabo jya mesikoti menshi mwagiye mubona hariya bari bahagaze ni abana bavuka aho ngaho muri ako gasantire baho ngaho mwabonye nuko mutamubonye neza murumuna noneho uvukana na Gahizi generale murumuna wo mugwa mu ntege ni koloneli Bahati nawe yari ahari rero nuvuga ngo bari abantu bagiye kubona bumvaga ko ari abanyarwanda baje kuharasa ari abanyarwanda baharwana bagiye kubona abantu ndi babana babo bakuranye base bahanye inka babyara babo abaturage babo babo biganye mu mashuri reka babwize ukuri nta kindi cyajyanye bari abana mu gisirikare n'ishyaka
bararebye babona uburyo bari bahagaze bari bahangayitse hariya imisoro ya hariya biyitwa ku ngufu nta mugore ufite umugore mwiza wa kimuraza yari umugore abaza rendo yari umugore aba FDLR reka mabwiza ko uyu munsi hagiye abakobwa ijana buzuye bavuye mu rubaya hagenda abahungu 250 bavuye mu rubaya bagiye ku mushaki uyu munsi niho baberekeje bagomba kujya kwigira bavuga ati natwe reka dufashanye n'abandi tore ku gihugu cyacu twakigarurirwa so rero ntago aruvuga ngo ni ugufata ku ngufu oya nk'uko nanjye nagenda nkahagera bakambona n'umwana wabo narahigiye narabaye profeseri aho ngaho narahabaye kuko benshi baranze rero uwambona ndiyo yavuga ati dore wa mwana wo kwa runaka koko sekuru yari hakurya n'abanyina babo babanyina bavukiye hariya ba nyirasenge bari batuye hariya ubwo se uwo nguwo mwana umbonye nangwa se turi mu kigero kimwe umbonye nangwa se ambonye wibwira ko mpanye n'umusirikare wavuye za bandundu za Ekwateri waje kubarinda mwibwira ngo bimeze kimwe rero twigira impungenge tuvuga ngo amashantaje menshi ahubwo n'abandi aho guverinoma itaragera barayinyotewe mureke babwira akantu kamwe gatangaje babaza rendo bose mwumvaga hariho na bamwe twagiye tubona ku mafoto bagiye bikoreye imbunda zabo barazitwara bwate rwose twari twarayobye twaragiye hariya niyo mpamvu tutigeze duhunga tutirukanse harangaba aba FDLR bari hariya twabanaga harimo abatinya guhunga ngo bagende ariko tuza aho bari muze mujya kubafata mu majyane w'i Rwanda ariko twebwe turi abakongomani muratuzi mutwigisha icyo gisirikare cyiza cy'umwuga natwe tugaruke turinde hano iwacu rero nta mpungenge zihari ahubwo M23 ikomeze igenda imbere ntabwo ngo narengeretse ngo nkiyarengeho ntabwo M23 waba ari abana uko bagiye mu gisirikare ni uko babonye abana b'iwabo ikindi ntabwo ari abana ari abamayibobo ntabwo ari bashege mureke ngibabwire nacyo bariya ni abana bafite amamoto barakora bamwe bafite ugasanga umwana hari afite nka moto 6 ariko kubera ya misoro bahoraga bakwa kwa gutotezwa nta hantu bagera bazituye ahantu hamwe ni ishyaka bageze aho gatekana dufatanye n'abandi twubake igihugu cyacu saa murakoze ziravumera nako ngakubwiza ndanitsa ngo nkongerereho gatoya urakoze cyane Nyundo urakoze rwose ndibaza ko wongeye gutanga undi mucyo wisumbuyeho urumva ko batewe ishaka n'ishari ryiza ryo gukorera iwabo barebeye kwabo kubo bakuranye kubo bazi bumvaga ko hari u Rwanda rwaje ariko bagiye kubona basanga noneho cyari u Rwanda ni babyara babo ni bakuru babo ni babana biganye bagenzi babo nibo babagezeho urumva rero iryo shari ryiza niryo ryabajyanye urumva ko nabo bandi bakirimo bagenda hari icyo babonye kibakurura n'abandi baracyagenda n'ahandi bumva ayo makuru iyo ni intwari ikomeye ni igisasu kinini kiremereye navuga ko M23 yarashe mu karere cyangwa se mu gihugu muri rusange kuko abari kucyumva n'abari kukibona n'abariya bose bitabiriye hari ukuri guhindura imvugo nyinshi basanzwe bakoresha muri media babesha cyangwa bashinja M23 reka dukomeze ufite ndumva urabona ibi byaha wazarendo n'ingabo za FRDC bakorera abanyagihugu uvete niyo recruitment baba bari ko barakorera AFC uko bakomeza bakora ibigira bibi barasa abantu banyanyasa abantu bagira ajya mabi yose bituma aba population imenya gusobanukirwa revolution icari ico AFC ibifuriza ni ibintu byiza cyane rwose ahubwo bakomeze baza kabisa murakoze urakoze cyane nubwo nyine babikora bakica abantu ntitwifuza ko babikora ngo babice oya navuga abana rumwe navuga abana kuboza ku ruhande rumwe nk'uko wari ubivuze birabambura amanota ahubwo bitanga amanota ku rundi ruhande biraheza abaturage kumenya ukuri
no kuba bahitamo neza. Dukomeze dusangire ibitekerezo ndibazaniye Edmo hanyuma abasoja muherereye mwese ariko njye nabanza kubajana muri bibiliya bamwe musururu ubwo batazi bibiliya ubwo barihangana iyo ari kuja gusenyuka hagiye hasenyuka inkingi imwe ntabwo hasenyutse inkingi zose icyarimwe hagiye hasenyuka inkingi imwe bwacagasenyuka iyindi niko byagiye bigenda yereko gusenyuka nuko byagenze munyihangane bataza basoma bibiliya nihangane so mu by'ukuri ibyo muha muvuga ni ukuri kandi ibyo muha muvuga ni byiza yari kuja gusenyuka ntabwo yasenyutse yose icyarimwe kandi twumva ko hari abamarayika bagendaga bazunguruka baba barababwiye ngo muzunguruke inshuro zirindwi nimba ari abamarayika nimba ari abakiya oreva nimba ari ibyo abo aribo bose simbazi ariko bazungurutse inshuro zirindwi izo nshuro zirindwi ni uko hagendaga hasenyuka inkingi imwe rero bivuga ko ntiwakwitanga umwana uri kuja iwabo ntiwakwitanga umwana urambiwe inkambi uri kwibesha mu gihe cyose uzitambika umwana uvuye mu nkambi uvuye mu buhunzi uvuye mu bihugu byo hanze ari impunzi uri kwibesha ntiwamutsinda nubwo waba ufite leta imeze gute ntushobora gutsinda umwana uri kuja iwabo generale makarika niwe babaje ngo se waciye he ngo se nawaje kubasubiza arababwiye ngo se hari utungira umwana uvuye iwabo itoroshe urayigurira we nyine ugatunga itoroshe ukabona nari ntuye ahantu aha kandi ugahita umenya isambu yanyu niko bimeze M23 ni abantu bahetse isezerano twarisigiwe na ba sogokuru iyo kuko kiragihugu ari cyacu tuzakibanamo ku neza tuzakibanamo ku nabi usibye ko bari ubukera babyumvishe bamaze kubyumva ko tugomba kubana nabo ari nayo mpamvu batange kujoyininga nabonye ka videwo abana bari kurira ziriya sinzi ukuntu nazita nimba ari amakamyo umugani wanyu byanejeje numvise umutima wanjye unyuzwe ndavuga ngo hari iri ni isezerano rigiye kuzura ko natwe tugomba kutitwa impunzi tukazatujya muri ibyo bihugu tukazatujyamo turi aba itaranje bafite pasiporo bafite ayidi bafite irangamuntu nimba ari irangamuntu ibihugu ibyo aribyo byose ko usaba viza wisaba uri umunyekongo ukavuga ngo uzotura muri Norvege imyaka 20 ariko igihugu cyawe the motherland bro the motherland ni ikintu gikomeye igihugu cyawe kavukire yawe aho wataye munyinyo bro nimba mwumva sinzi icyo iyo umwana yavutse kakantu bakitaho tuziravuga niwo uzi neza ikinyamurenge ngo niwo uzi ikintu ni umukondo cyiza ni naho umukondo wawe uri naho ngaho ntabwo ari umukondo n'usanzwe kakandi iyo wavutse bakita umunyunyu mu kinyamurenge aho wataye uruzogi mu kirundi urumva aho ngaho nta muntu ushobora kuwakwirukana ku bishaka umura abandi bawita umuntu twe tuwita umunyuyu urumva icyo ni ikintu umuntu adashobora kuvuga ngo arakwirukana uko yumva nawe muri politiki yiwe yumva ko igomba kugenda ntibishoboka ntabwo bishoboka turi abana b'abanyekongo
twahungira mu buhunzi tukabyarira mu buhunzi tugashingirira mu buhunzi mose ntituzazaturuka nuba arahari ariko njye nabonye uko ari uyu ushaka kuzadukura mu buhunzi rero ve muri bibiliya byera byacanze benshi M23 abana bari gutaha iwabo aho bari gufata hose ni iwabo M23 ntirobanura icyo waba uri cyo cyose uri M23 rero ku ruhande rwaje ndangiza isi ikorana n'umunyembaraga kandi kisegeti tuzi ko imbaraga ze zimaze kuranga yagiye muri sadeke aja muri east africa aja everywhere amerika hehe mu bushinwa byaramurangiranye bivuga ko isi ikorana n'umunyembaraga nimba abana baba bataha bafite umutima wo kumva ko bagomba gutaha nubwo hoza ikirenze amerika niyo mbona iri ku rundi mbese ihekera isi ntabwo wabona ijana nubwo wanabatsinsura aho bari tujorozoza utsindwe n'ubundi wumve koze ari nawe wavuga koze koze iraruta ibintu byose iyo udafite kozwe iyo udafite koze buri gihe uratsinda ariko bariya n'abana bafite koze bari kurwanira kubaho gutaha iwabo izo nizo koze bafite gucura bene wabo bageze imyaka 20 hafi yaje kuba 30 ubuhunzi kwicwa gutwikwa iyo niyo koze bafite rya nkaba ndangirije aho ngaho bavandimwe wabashigikira utobashigikira koze yonyine irahagije bahereye bunagana bavuga ngo bunagana ntibazoharara ubu none ko baregereza ku birometero bingana Goma Bukavu rekana nababwiye njye nababwiye nimba mwibuka ibisipesi z'ubushize nababwiye ati Goma ntabwo hari benshi barimo bashobora ngo Goma yafatwa no Goma yari itarageza igihe cyo gufatwa n'ubundi n'ubunyesi ndababwira ko yari yafatwa oya turacya tubanza gusafisha gusafisha kwa mwendo wa kijeshi icyo bita kwa mwendo wa kijeshi baracyarimo basafisha hapo hapo nyuma ariko Goma ni igihe gitoya bizavira rimwe na Bukavu bukavuvira hariya gagoma gana ikivuga zitiya namwe murabyumva ingabo za FARDC nangwa abanzi bazahungira aho bazifuza usibye ko nimba bazahungira mu Rwanda babateguriye inkambi nabo bazagenda kumva uko inkambi zimera azigaye mugira umunsi mwiza Imana ikomeze barinde twe turi abana ba M23 guhera mbere uretse n'ubunyine guhera mbere murakoze urakoze cyane Edmond ndikumva unafite n'amakuru menshi cyane ibintu usorejeho sinzi niba abandi bantu babyumvise ariko yabivuze akantu ababwiye ngo ntarababwira ko imijyi itarafatwa buriya nabyo mubyumve niba atavuze ubwo ntabwo bumvishije ubwo nyine utabyumvishe ubwo yakamucize ariko tumushimire cyane Edmond ya sinzi niba wenda hari ikintu ashaka kuvuga ku bijyanye no gufatwa kwa Goma wenda ntamene amabanga ariko atubwira asa bitekereza iki ese ubona Goma izavamo gute mukase mukase nakorangigika uri busome kibyo navuze ko urupapuro rwa mbere kuri kabiri iyo paragraph uyisome kandi uyisobanure abantu barangaga oke reka nze kwisoma ariko mbere yo kunza kwigaruka reka dusabe atubwire ese Goma izavamo gute ese abona fitire ya igihugu cya Congo imeze gute agereranyije na revolusiyo ihari oke umukasi nyirango ubushize wigeze wumva nkubwira narakubwiye ndakubwiye ngo Goma abantu benshi bari bashije ngo Goma igiye kuvamo ariko ndakubwiye ngo na bado kwiwe ara makoro turashaka iki uzi icyo bita makoro n'amabuye gusa ari aho ngaho ntacyo amaze hariya nta n'icyo atubwiye hara ni tambalare hariya hazikuramo ntabwo ari M23 izahakuramo urumva koze yonyine izahakuramo rero kukwita nkubwira ngo ubunyine turakuramo Goma nabagiye kukubesha hariya n'amabuye gusa nta kintu na kimwe twatwirukira hariya
ariko reka nkubwire reka banze baca mu nkengero kama jeshi nimba warabaye unasikiriza reka banze bakate nango bace way izindi bebe sizikuntu nabigusobanurira aho ngaho ariko icyo nakubwira muvane gihe kiragaza ko goma igomba gufatwa verison uzitegure icyo nicyo nakubwira ubushize narakubwiye ngo ntabwo ari hafi gufatwa kwa goma ariko verison goma irafatwa so kandi gufatwa kwa goma ibyo bindi tuzabiganiraho icyo ntibyabihagije mukasi asigaye imana ikomeza ibarinde njyewe twe turababandi sisi tukingare wari wari icyo dushaka gusa ni uko bene wacu bava mu buhunzi impunzi zitaha oreva tugataha ukaza uva muri amerika ugataha muri congo aho gutaha mu bugande no muri kenya n'ahandi icyo nishobora kubifuriza ku ruhande rwacu kandi hatufikiriye kurundi inyuma ntabwo emu venturi izasubira inyuma nabibwira ngo hazaba ibiganiro na FARDC ngo biki oke niba nahanaba n'ibiganiro tuzaguma iwacu urumva na buri mwengu itakubimeta mbuwa azigaye mbwira ibintu byiza arakoze cyane Edmond rwose noneho nicyo kinyarwanda avuze ndacyumvise mbere icyo avugaga ntabwo nacyumvaga ariko uyu munsi ndacyumvise reka dukomeze aha aba bagabo wakomeza ntacyo